ni munyemerere uyu munsi nze tumeze nk'abahinduye real content. Ubundi twajyaga duhurira hano meze nk'umuntu ugiye kubakorera inkuru, ariko uyu munsi inkuru nabakoreye yo ni nshyashya kandi igomba kugenda mu buryo bw'ikiganiro. Ni inkuru nabandikiye, ubundi biba ngombwa yuko ngomba kuyinyuza kuri no muyoboro mugari wa YouTube channel. Ni inkuru nshyashya cyane, nimuyikunda muze kunyandikira hasi muri comment, kuko numva byanga bikunda ni inkuru ifite inyigisho, kandi ni inkuru byanga bikunda nawe ugomba kumva ukaza kuyirangira ari uko witekerejeho. Wowe icyo musaba ni kimwe gusa, ni ukugumana nanjye kuva kino kiganiro gitangiye, nimba ubashije kugira amahirwe yo kucyumva kurinda kigeze ku musozo. Ushobora kwibaza ngo uyu munsi ikiganiro nabakoreye kimeze gute, ese ino nkuru iraza kuba iteye gute? Abantu sayizi ngizi usigaye utekereza gukora ikintu ukaba wakivuga mbere yuko ukora icyo kintu. Ibyo bintu sibyo. Munyemerere ubundi tuze kubiganiraho, turareba ingingo eshanu ushobora kuba wakwifashisha kugira ngo urinde wagera ku nzozi zawe. Buriya munyemerere tukaganira gatoya. Iyo ukiri umwana mutoya uba ufite inzozi zisekeje kandi zitangaje. Rimwe na rimwe hari igihe uzikabya, ariko nanone kenshi na kenshi ziba zigomba gufeyiringa. Ntago ugomba kuzikabya rimwe na rimwe. Hari igihe uzikabya cyangwa se zigafeyiringa. Sayizi ngizi usigaye utekereza kujya gukora ikintu, ubundi ukabanza ukakivuga, ukakibwira bagenzi bawe cyangwa se ukakibwira bamwe mu nshuti zawe. Nagira ngo nkubwire yuko rwose ibyo bintu atari byo. Umunsi wongeye kuba watekereza gukora nk'ikintu, ujye uceceka, ubundi wowe ubwawe ubihamane mu mutima wawe. Ahubwo wenda nyuma ubonye icyo kintu warakoze cyaraciyemo, nibwo ushobora gutangira kukivuga, ariko ukakivuga utari ukukigamba. Ahubwo bwa buryo bwo kukivuga ni mu buryo bwo kucyamamaza, kugira ngo kibashwe kumenywa n'abantu benshi cyane bazakigana, kibaye wenda ari nk'igikorwa gishobora kuba gifitiye abaturage akamaro cyangwa se abandi bantu muri rusange. Ese kuki ushobora gutekereza job yuko ejo ishobora kuboneka, cyangwa ejo bundi ugahita uyishyira ku karubanda kandi iyo job yo itari yaboneka? Iryo ngiryo ni ikosa rikomeye cyane. Mumbabarire dufate urugero. Sayizi ngizi ushobora kujya mu kizamini cy'akazi. Icyo kizamini cy'akazi bikarangira icyo kizamini ugitsinze, bakaguhereza yewe n'itariki ushobora kuzazira ku kazi. Ushobora kujyayo ariko ukaza kuvayo ubwira bagenzi bawe n'inshuti zawe yuko icyo kizamini cy'akazi warangije kugitsindira, warangije kubona akazi. Byanga bikunda iryo jambo ubivuze ntago rijya risohoka mu mitima y'abo bantu uyibwiye, baba bagomba kurihamana. Ariko se waba uzi ingaruka bishobora kuguteza mu gihe ako kazi bari bagusezeranyije cyangwa se bakwemereye ako kazi karamutse kadaciyemo? Iyo ako kazi karamutse kadaciyemo uhora ubyishyuzwa. Aho ushobora kugenda mu muhanda uri gutembera bakagushimanira inzara, ukajya kumva runaka aravuze ati ubundi komera ukambwira ngo yabonye akazi, yakoze ikizamini cy'akazi aragitsinda, ubundi kuki atari kujya muri ako kazi? Ukwezi kukaba kubaye kumwe, amezi akaba abaye abiri. N'urugero, ibi ni ibintu rwose bishobora kubaho bidatinze kandi byihuse bikakugiraho ingaruka zitangaje cyane. Ushobora kwibaza ngo ingaruka nziza bishobora kukugiraho ni izihe? Ni munyemerere aba arizo tugeraho, tubanze tuzisobanure, tunazisesengure, tunazirebere hamwe, kandi uraza gusanga koko ibyo bintu ari byo. Sayizi ngizi uramutse ubonye akazi ukabivuga, ariko bikarangira k'akazi gafeyirinze, bikarangira k'akazi utagakoze, ariko nanone wararangije kubitangaza, aba ari urugamba rukomeye cyane. Aho ba bantu wabibwiye mutangira mwahura bakakubaza ati se ubundi kumeruka umbwira ngo wabonye akazi, ako kazi kawe kageze hehe? Ese kutakajyamo kutajya kugatangira?
amwe muri ayo magambo kubera yuko uba warayatangaje warayashyize hanze, iyo yabajijwe n'umuntu umwe bishobora kurangira ukumva nta n'ikibazo ufite rwose habe na kimwe, ariko wagera ku wa kabiri nanone yakongera kukubaza icyo kibazo ukumva nta kibazo ufite. Uwa gatatu iyo akubajije icyo kibazo nanone giteye nka bya bindi bahora bakubaza, uhita utangira gutekerezaho byinshi kuri ka kazi kawe, uhita utangira gutekereza buryo ki wagiye kukadepoza bakaza kukakwemerera, ariko nyuma bikaza kurangira gafeyirinze n'ubundi ka kazi utakagiyemo bigatangira kukubangamira. Hariho hamwe na hamwe ushobora gushiduka wabwiye nabi umuntu ukubajije kuri bimwe mu bigendanye nawe cyangwa se bigendanye n'ako kazi wari waramubwiye. Iyi ngingo ya mbere tuyisoza, mureke dusoze mbahereza inyigisho zishaka kuvuga ngo nimba hari ahantu wabonye akazi wowe ubwawe icecekere kandi ugahishe, ibikorwa nibyo bizivugira mu gihe uzaba wageze muri ako kazi, kuko nugera muri ako kazi nta muntu uzabikwishyuza kubera yuko nyine uzaba warangije kukageramo. Ariko uramutse ubivuze mbere ukakabura, byanga bikunda inshuti zawe wabibwiye ziba zigomba kukakubaza aho kagiye n'impamvu nuko byakugendekeye kugira ngo ku kazi ni kabi, birangira rero bikubangamiye. Ujye wicecekera mu gihe ugeze mu gihe nk'icyo ngicyo cy'akazi, ntukabyine mbere y'umuziki. Nimunyemerere nanone twongere tugere ku ngingo ya kabiri nanone ivuga ku kazi. Buriya ntabwo ari ngombwa ngo inzozi zose ufite uzibwire umuntu cyangwa se uzibwire bagenzi bawe, kuko nanone si benshi bifuza yuko wagera ku nzozi zawe, kuko benshi bamwe na bamwe hari abakwifuriza ibyiza, hari abakwifuriza ibibi, ariko abakwifuriza ibibi burya nibo baba benshi cyane kuruta abakwifuriza ibyiza. Kuko izi ngizi rino jambo ngiye kuvuga uhite urikuramo isomo, byanga bikunda umuntu kwifuriza ibyiza kurusha abandi bantu bose ni so na nyoko gusa. Abo ngabo nibo bantu bashobora kukwifuriza iterambere, ukaba watera imbere yewe ukanabarengaho ntibakugirire ishyari. Ariko byanga bikunda mu gihe uzaba wateye imbere muri sosiyete y'abantu mugendana bagomba kukugirira ishyari. Ugomba kubona inshuti, ariko nanone inshuti nyinshi zigomba kuba nazo ari zifite amafaranga ari ingenzi zawe, kuko ntabwo mbwira buryo ki uzakundwa n'umuntu wiburiye amafaranga, ahubwo azashakisha buryo ki ashobora kukurwanya ngo ube wagaruka hasi. Rero mwana wanjye, menya ubwenge, wirinde kuvuga inzozi zawe, kandi mu gihe wateye imbere ugombe kumenya buryo ki ugomba kwitwara muri sosiyete, kuko benshi ntabwo bagushyigikiye. Iyo ni ingingo ya gatatu turangije ugomba gushingiraho umenya ubwenge. Nimunyemerere nanone twongere tuganire ku ngingo ishobora kuba yagufasha mu buryo ki ushobora kwitwara muri sosiyete mu gihe wagize amafaranga, kandi nanone iyo sosiyete y'amafaranga mukaba mwahamana kugira ngo ayo mafaranga mukomeze kuba inshuti ntabashe kuba yagucika. Ingingo ya kane niyo tugiye kuganiraho, ivuga buryo ki ushobora guhamana amafaranga yawe ukayigiraho inshuti, ayo mafaranga mukaba mwabasha kugumana. Nyemerera wumve iki kiganiro, kandi nugikunda ukande subscribe, ubibuke kugisharinga kugira ngo tuzajye tubasha kubana kuno muyoboro mugari we tubicano, kuko zino content zifite ubwenge kandi zizajya zibigisha buryo ki ushobora kubana muri sosiyete, n'uburyo ushobora kwigira inshuti y'amafaranga, n'uburyo ki ushobora kuvuga amagambo ya nyayo atari nyayo ukayihorera, kuko benshi siko baba bagukunze cyangwa se bagushyigikiye mu bintu ukora. Buryo ki ushobora kwigira inshuti n'amafaranga? Ikintu cya mbere ugomba kubanza kubaka inshuti z'abakene zizagufasha kuzana ayo mafaranga. Buriya munyemerere gatoya duse nk'abaganira nko kuri bano bakozi bo mu rugo nyine bakoreshwa n'ababosi. Ikintu gishobora gutuma bakomeza guhama hasi cyane, izi ngizi iyo uri umukozi w'umubosi ugatekereza kujya gutaha ahita kongeza umushahara,
yewe n'umushahara, kandi uwo mushahara ntabwo aba ari mwinshi cyane, ariko iyo wumvishije warangije kongererwa undi mushahara, wowe ubwawe wumva yuko warangije kugira agaciro aho ngaho, agaciro rwose nyagaciro, ukumva yuko rwose uwo mushahara utawureka. Ni urugero, ushobora gutekereza gutaha mu kwezi gutaha bakongereraho umushahara w'ibihumbi 5, ukumva warangije kubazengereza rwose, isi urayirangije, nyamara numenye yuko ari uburozi uba uhawe na bosi wawe kugira ngo we akomeze gutera imbere. Uwo mushahara byanga bikunda uba ugomba kugumana nawo, ukavuga yuko nta gihe na kimwe uwo mushahara uzigera uwihorera, kuko nyine warangije kuwongererwa. Ese koko biriya bintu nibyo cyangwa si byo? Nibyo rwose ku bantu b'abakozi bo mu rugo, ariko ugomba kwitekerezaho wa mushahara ukaba wawureka, kuko saa ngizi dufate urugero, abantu 10 ba mbere na mbere bakize bavuga yuko bafite amafaranga y'akataraboneka ku isi, ntabwo bakoreshwa n'abandi, ntibafite ababosi, ahubwo bo ubwabo bafite abo bakoresha. Icyiza nuko wakora amaboko mu mufuka ugakora, ubundi ukitangirira business zawe ku giti cyawe, kuko izo ngizo nizo zizakugira umukire, nizo zizakugira umuherwe. Ntabwo uzaba umuherwe ukorera abandi bantu. Nimunyemerere ikiganiro cyacu tugisoreze ahangaha, ariko nanone nimba wagikunze andika hasi muri comment ngo komeza content ziteye gutya, ubundi njyewe ubwanjye nzajya nzibagezaho. Nimukomeza kuzikunda, nzabakorera n'izindi comment ziteye amatsiko kandi zitangaje, zigomba kubafasha mu buzima bwa buri munsi muri zino society tugezemo. Nawe nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri umuyoboro mugari w'YouTube channel twa MK & Kamariza, uhawe ikaze, kandi mwibutsa ngo banza kandi subscribe, ufungura inzogera kugira ngo tuzajye tubasha kubana. Nagira ngo mbabwire yuko ibiganiro nk'ibi ngibi byo ari akagaruka, ngiye kuzajya mbibakorera bifite inyigisho ziteye gutya. Nimba wagikunze andika hasi muri comment ngo komeza ibiganiro biteye gutya, kuko ndi tayari kubana namwe, ndi tayari kubagezaho content nk'izi ngizi ririyo zibafitiye inyigisho.